wanyumvisha ho akakumva gusa ibyo biroroshye ikibi nuko urambira ngo imaho subye ngwe sumbye ngo nkumvishe ngaho nyumvisha kuko urimo satanisha ntabwo ari gusa ahubwo ari imiti nakubwiye ngo umunwa gugabanyuke dushaka kugira ngo wumve wansabye kumva kandi cyose abyo ni cyangwa kumana unkoze mu mutwe uranga ese kubyo nkuze aha nyere kumva dawukubwiye ngo ukikine njye nagusabye wanyiki nta muntu kina no kujya kandi kujya ndi kujya para kumbira ngo rigukira hano ni kibuga kwawe nakusima ndagize mu kibuga cy'umupira gwo kibuga cy'umupira tugezemo aho kuvuga kari inzara yaje kukuvugisha kandi wansabye ko nkumvisha nabikoze ikintu ushaka ro simbi kirisi chaka ni iki nchaka imbada musafu ye nikwibukije umva musore twumvikane imbada nayigure nta wayingure mfite uburenganzira bwo kugwa cyangwa se nka kwima ubwo rero wibunshinzeho na apana ewe umururumba guba byanye ni kururumbira none niba ari byawe uvuze kutama bitewe n'impamvu reka yee niko ndi kujya ibyo nakora wowe uko uje ntabwo nabona ikintu ngo guba ibyo se bikoraga ku muntu uri kujya tubwirinda n'indaki uri se kuyitamira y'icyari ngo mukanyame bitakuvuye mve mariko nabishize musore ndi kumva ukabye kuko ugo mururumba na hantu guzakoze ndangeza surandiye byo ubona ndiki yasanga uri nacyo waje kunukira kubyanjye reka ndi warandika wagize ngo nimikire mana naho bizanjye zumva amanya ewe isinza gasase munwanyi wanje yego nanwanye nawe kira agarara nkwibariza mbaze iki se ko nta mishinga ngirana nawe no sinatwagirana na mwaka kandi ngo sisha nkaho igihe wanogoteyeho nukuri kubona naguza ga telefone gashasha ngira ibyo mbwira nako nukurogota cyangwa utogota ngagakono gateretse ngomba ngo sho mfata injye ninza wakaje mu mwobo njye wabonye ndikiraje ginzara none se niguhagaritse telefone uyibonye mba karindazi cyangwa kaneke karaguhoza ubwo umugabo ko ufite ubwamo umva ubwo bwo nta kintu bukumariye urimbwa urimbwa Kosha uri kuvuga ngo nimbwa uri kumbona nubwanga ariko sha imbwa nisuko utazi ikigaro ubundi yari yanagera igaruko Nese wangigirawe nibyo ngibyo umagariki wanditse nikomere abantu bikigiye bayabaye bati nagushaka kuvuta nca kubyira Gaho ngwe numbwira ibyo urukumbwira uri kuvuga uwo kavuga idahiye aho wahereye umagarikira ubu ngubu uri kubona ndipo tungombwira ibyo umbwira ni igende kandi ibyo byari bikiriraga vamo ibindi Ndio twice rero tukureba gafiri fone yande yawe yange nakuye he waguze Naguranye nawe arayitoraguye se ko narayibye ngo ibyo kwani kwasuka utazi ikigari ewe ibintu bikomeje kugorana mwege tugashaka kazi mu banyarwanda